Rekana ongere nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza. Niba ukunze inkuru tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, ikinamico, inkuru zigiye zitandukanye, nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no ku nkuru like na share, ugatanga n'igitekerezo. Inshuti z'ikinamico, namwe mwese mwumva Radio Rwanda mwiriweho. Kuri uyu mugoroba indamutsa zirabagezaho umukino witwa akamasa kazaca inka kazivukamo, wanditswe na Mukahigiro Pepetu, ukaba warahise ubwa mbere kuri radiyo tariki 19 Kamena 1990. Uwo mukino ubundi ni umugani. Umugoroba mwiza mwese, mugiye gukurikira imibereho ya Kavuna muri uyu mukino. Mbere mugabo wa mama uratabarutse. Gira inka n'abana. Gutabaruka ko ndatabarutse. Ariko umuntu sinzi kuzatuma mbigeraho. Kurahiye. Yego shimwe. Cyoshika hari ako karaba. Uruhuke. Maze ntekereza uko uvuye i Bumane kuvugana n'umuzungu mwana wanjye. Warahamenye se nyabusa? Kuhamenya narahamenye kandi ubutumwa ndabushoje. Warananiwe nyabusa. Ariko se ngaho ntekereza. Ibumane aho ngaho se yifashe hate hameze hate? Yewe Ibumane sinakubwira uko keretse wigiriyeyo. Yego ye. Ariko kuzagiraho n'ingorane zitoroshye pe. Ndakumva ingorane rwose. Nasa akiriho yigeze kumbwira ko yahanyuze agiye i Nyanza. Nahore burya se wavuye hano urara utashyeyo ngo undora ntashyeyo ageze ku munsi waka wa kabiri nijoro mataha y'inka. Warahehe se mwana wanjye? Ko numva ngo aho hose ni amashyamba gusa. Aho kurara hano nahabonye. Navuye nongera ahantu bita ku gasi mu mataha y'inka. Ku gasi? Narembye rwose, inyota n'inzara bimaze kungasa. Nuko maze gushoberwa sinzi ukuntu nahuye n'abashumba b'umutware, baranjyana barancumbikira nzenduka nkomeza urugendo. Njye rero nabonye utinze nibwira ko inyamaswa zakuriye byarangiye. Imana ishimwe rwose. Ariko se koko ubwo wabonanye n'umuzungu mwana wawe? Umuzungu? Umuzungu? Umuzungu. Kuko naramubonye da. N'amaso yawe? Ndetse haruguru ari umubayo. Si umubayo. Habaye benshi. Ahubwo kumenya Rezida nibyo byankomereye. Kandi ariko bambwiye ko u Rwanda ukuntu narushyikirije ari we bikore nta wundi. Mwana wa nyabusa, mwana waba wararuhaye utari we, twazajya he kubatumarira ku itwi? Urahumura? Uhumura rwose? Mwana wa? Nubwo narwihereye. Ni igisubizo cyarwo ndetse nakizanye nagihikirije umutware. Nuko nuko. Nanze ndakira umurimo nawe mu gitondo ku iperi zuka n'amahoro. Ese wowe turahengera iki ku imvura aheze mu kirere? Aceceka atagira no kumva akajya kuguhakishwa. Aka. Tugire dute se nyabusa? Uko zivuze ko ariko zitambirwa. Oya rwose genda byanze. Aceceka ntuzongere kuvuga ayo magambo. Yakora koko wagira ngo ni nawe wabuze imvura kugwa mu Rwanda. Nibashaka banyumve banca umutu n'undi ntaheze hinduye. Ariko se nawe ngaho ureba reba munsi y'ibirenge byanjye uko hameze. Ibi bisebe ubu ureba kuko nzabasha nkandagire ngo ngiye guhinga n'ibyo ntazanasarura. Ibi birananiye. Oya rwose
byebirane ntabwo nkubeshye birananiye ndabyanze none se nyagusa ko ari wowe nasigaranye uragira ngo ngire ko ari wowe uri mu kirimbo cya so murumuna wawe akaba ari mutoya atarashobora uragira ngo se ngire ntiyangaye ntangane ni wowe mfite wenyine nyagusa akavuna naruha ubundi ni ku mawe uhaje tugahaguraho ko twajya kureba igihugu cyari tukingiki wakanyoni katagurutse katamenya iyo bwiza oya mwana wanjye ibyo se nawe ukunda burya nta gihugu kiruta iwanyu ihangane yego mawe nyemerera tugende erega n'ubundi umwami ntiyica yica rubanda yego ubuse uwava ntiyagira ahandi akajya nko mu Bwanacyambwe cyangwa mu Kinyaga ntiyasanga yenda haruta ahangaha akanahakirira mwana wanjye se ko imisozi yose ari Nyarusange uzajya ntugoke se nyabusa dore nawe kandi ngira ngo hose ntahabwe imvura nta mapfa ubu nawe reba imvune zimaze kunsha agatuza kubera kunyikoreza imitwaro ntabashije oya haguruka tugende numvise ko hari abatware beza kurusha bino oya singiye kugwa ino rwose ndanze singiye gupfa ntahejeje niba kandi nabwo wanze ngende nende genda gusize ntuzamvebe nyamuna kavuna mwana wanjye inkuru mbarirana iratuba uwabikubwiye ashobora kuba ari umutoni twazagerayo tugasanga harutwa nino tukamwaramwara rwose twagaruka icyo gihe kandi ubutoni tutaboneye iwacu simpamya ko twatonera iyo ngiye mu mahanga oya u Rwanda ni rugari sinkubwe ngo tuzajya mu mahanga kuko tuzajya mu Rwanda oya haba no mu Rwanda ariko burya ahantu hose hatari iwanyu ni mu mahanga icyaduha ahubwo imvura ikagwa cyakora koko ariko se mpaye nkuri iki ko gahato kandembeje rwose ngira inama ndarembye dore kandi n'izuba ryaracanye nirikubitiraho n'iyi nzara rwose turashize nta kundi inama nta yindi ni ukwemera urwaje tugategereza icyo nyagasana azadutegeka ihangane dore ko abayizi arakura niyegereje urugato azajya guhuhiramo nyabusa niba tugize amahirwe ayo mapfa ntaduhita ni uko naga kugutera agahinda naho ubundi nakureka njye kwirambika ndebe ko mu gitoro nabona akabarwa ko kwita itero ry'abandi ihangane genda uruhuke nanjye reka nanure havanze ncane no mu nzu utari burahumanye ariko ihangane umugabo w'amahanga yewe uraburetse kuryama ndumva ibikoba binkuka nyabu umwana wanjye yatinze ku mugezi sinzi niba agihumeka ese ubundi ntiwumve ko isi zihumira mu madirishya zahene zirahuma zoka uragenda wikanda nakureka nze nguherekeze I'm going to go to the house. n'ubundi rusibye aho ruzanyura ngaho genda wirambararire nyabuhu uruhuke ndumva agatima gasubiye mu gitereko uyu mwana wanjye rwose mpuramufitiye igikinika sinzi ko azakura yirukanyuka rwose wirambararire yewe mbese nyine ma ko twari ugiye kuvuga iby'urugendo rwanjye nkibagirwa kukubaza si ubukuriye abageze ku gihe aha yewe mwana wa ngo waryamye nawe ugenda wirebere sinakumenya icyo nkubwira ni uruki umushumba gusa yewe reka musuhuze mbe uko ameze sogoku we yamahe sore nuko adahumeka ubona ibyarangiye sogoku ihangane n'ibindi nikavuna umwuzukuru wo gusuhuza ndatabarutse umwana wanjye bagahora utabaruka nanonyine yego nyegamize ihangane mwegure maze urebe ko zamuka gato cyegera hino maze wegame ku gituza cyanjye urebe ko wahumeka ngahuruhuka nakanirakana n'umwana wanjye nk'ubusanzwe njya mu mereka mbese n'umwana wanjye
yego naje amahoro sogokwe nawe yakuvugishije ngo wagenda ntiyegeza koma rekada azaga nkahamagara shukida sogokwe urumva noneho maze rero kamana mwana wanjye uzaba umugabo Nguyu nari hano soboko. Nguyu ari hano. Ndahari. Azengere cyambwira. Ndahari kubwira soboko turakumva. Azabana banjye. Azagira amata mu Rwanda. Nakoze mase. Kandi rero. Kavuna. Ndakumva soboko. Uzamenye nyoko. Yego komeza ndakumva sogokuru ariko mwe hamugara kabayiza nawe adacirwa kumugisha wa sogokuru ndabona byarangiye kabayiza kuki sogokuru kabayiza ngo si uwacu Kwa mukangwa rwose giye impuhe nawe kumwe mu mugisha. Mu kazana. Sinagenda bucike. Yebabawe. Sogo kumwe. Ubuze yewe ndabagira. Ni mwanze yewe ndabwira ndumpandenga. Gora kumwe. Umera dide. Eri jo hembe yewe yo biko kanje wangana. Nzamire kavuna ibyo ngibyo mbere hehe ngo yumva umurage wa sefe kabayiza we yewe kabayi ariko se sogokuru rwose Dore kabona mbona mwana wanjye ndakumva sogokuru ndakumva akira mwana nita gucira inkweza gucira umugeni irihembe kandi nita kwica bizagukiza irihembe Itonde kuramo neza umperezi bibitsemo gusobanurire neza ngira ngo abandiho ndarenga akira sinagira cyose sogoku akira ngaho yewe tega amatwi wumve ntibyo kumbaza gusa mbwira sogoku mbwira ndakumva I'm going to get a little bit of a I'm going to go to the house. Wabifata nawe ukabigira mubaze igituma we ntacyo byamumariye ariko se sogokuru kuba bifashe neza ariko ko ntacyo byamaze igihe cyari kitaragera yewe kandi si ibyo byagenewe kukimarira wamwana we ndeka ariko se kubera icyo bigenze rwose sogokuru wambwiye n'aho wabikuye kandi ndiho ndenga tenga amatwi iryo hembe naritoraguye ari iry'umwami umunyamuhango wamaze kwicwa n'intare twabyukurikiye umuhigo
Amagambo baso wanyu bavuze ejo bundi igihe tweraga sogokuru na murumuna wawe yihitiyemo kujyana ngo ajya mutekerera agatabi byose ndabyibuka bararitsira ngo wabatwaye ubutware wabatwaye intebe ngo ariko yarushywa n'ubusa ntuzabatwara ngo ujye bajye ibyo byose mbifite ku mutima mbwira gusa icy'ingenzi none se mwana wanjye tugire dute ko tubaye nyakamwe n'ubusa
kubera amapfa yabaye ibamba. Abandi barahaguruka bakajya guhaha iyo byeze bakaramuka. Wowe se nyabusura imigambi iki? Mawe se, ngire nte ko ntazi rwose abandi bahahira. Yaba nibura nari nizeye bariya badata bacu, nari kubisunga tukajyana. Rekareka, ngo iki? Uramenye. Buriya se, ngaho ngira inama. Ngo iki ntazone mwana wawe. Wowe kubireba. Tukajyana nkagaruka amahoro. Reka yewe se, ngaho ntongere no kubitekereza. Bazameje kuririza ubu sinzagihonoka. Rwose ibintu ndabyanze. Biranyubiye. Ndabyanze. Hoya wumvise nabi ntabwo bafuta ibyate. Yego ntibavuze ibyate. Ariko se uratekereza ko uzabura bizagenda bite? Bazamuhanisha iki se? Si icyate kingana umusozi ndetse bakagerekaho n'ibiboko. Erega mwana wanjye aho biri kubitanga birakwiye. Ariko rero nkatwe babishobere bari bakwiye kudusonera. Mabasonera. Baragusonera se ufite kivuga ngo guhakirwe. Ubu se kandi ibyo byose bahamagaje nzabikurahe. Kavuna mpfuye rwose kambadoga data. Mawe rwose haguruka dusuhuke. Urabona hari umukiro tuhateze koko. Ubu kavuna nzahigwa n'inda yanjye, ntigwe na rubanda, ndetse na bene yacu koko. Maze ubu bose nzabava mu mva. Ireganya busa nuko umuntu agira turwo mbonye. None se ko uko zivuze ariko zitambirwa wagira ute? Ubu se wo kureba. Ni nticwa n'abariya bene bacu bampiga ngo nabatwaye ubutwari kandi nabaye ntacyo bamumariye. Nzitwa n'inzara n'agahato. None se mwana wanjye, aho uzajya ntuhasange agahato uzahakura hehe? Kandi nta n'aho uzasanga abakunzi gusa. Mawe rwose umwami ntiyica hica rubanda. Tugende wenda nitugera ahandi, nzahakongabane nk'abandi. Reka rwose singiye kuzira intebe. None se nzayicarira ntasamuye. Ubu se ibyo bimariye iki? Haguruka tugende rwose inzira zikigendwa. Ariko kavuna mwana wanjye nyumvira. Ibindi byose ntacyo bitwaye. Ahubwo ngikinteye imitima ihagaze n'aya mapfa gusa twugarije. None se wowe ntubibona? Kandi nyamara ngo iyo za bwana cyambwe imvura iragwa. Ntiwumva? Oya rwose. Wagira ngo tuzagende abandi baradutanze tumwara mwari kokoma. Ireganya busa no gusohoka ni inkuru barirwa. Ni inkuru barirwa. Dore kera se akiriho twigeze gusohoka tugiriya mu Gisaka. Hanyuma se, ubu turacyakora iki twagiye? Wabanje se ukambaza uko byagenze n'icyatugaruye. Uwe ndiyo umuguma we nanjye mbamerewe neza. Mwana wanjye nuko wari ukiri muto. Niba utabizi umwanzi aragasohoka. Aho rubanda koko twarahageze turahakirira karahava. Kose ariko se twahavanye iki? Uko twagiye siko twagarutse. None se uwo mukiru ndatira mwahakiriye wagiye hehe? Yewe nuko nyine ngo ntawe urata inkovu z'imiringa. Naho ubundi twari tumeze neza da, sinkubeshye. Twari dufite abaja, abagaragu, tutunze imbyeyi n'amashashi. Yewe reka se nakubwira, ishyari ry'abantu ribiduturumburamo pe. Turabisiga tugaruka amaramasa. Sugira ngo ni irya none mwana wa. None se nyine icyo gihe iminsi mibi ntiyahise? Ngo wenda tugende enda natwe twazagaruka ibi byose bimaze kweyuka. Aho gupfa none napfa ejo. Kandi rega ahanini si umukiro nshaka. Ndashaka amahoro nyabonye nanyurwe. Ubwo nanone amahoro aruta byose koko mwana wanjye. Mubyo. Iyo haba nka kera se. Komba mpagurutse nkajya kubaza abahanuzi niba tuzagenda tukaronka. None se wagiye nyine? Nagenda se njyanye iki? Ko nabaye nyakujya nyabusa najyanye. Simbona se wirirwa wipfumagura intoki ngo urabaha ibiseke. Wafashe kimwe muri biriya nyiramacukiro hari icyo yanga.
aho guhaguru kugende vuba butarakwiriraho niko kwari kunyungura inama mwana wa ariko sagaseke mfite hariya kwejo nari kukagura dusaka twagatsima nyabo ningatanga tuzamera dute ko nta kindi nizeye mawe rwose ibyejo bibara bejo igitse cyuzaboha ibindi ikibuha cyo simbona ugiye kugisoza ariko nibyo koko mwana wanjye hava ahubwo mpaguruke ngende iki nzagisoza ejo nkirumva ndagiye hokura humura tambuka neza dore watuje nta muhengeri uhari nagiye kera kuvuga bakanyago naturi iki gihe hari nambukiye ndabona nta musaza uri hafi abigenda ntiki ngaho utange kandagire hehe cyora tugende ntacyo yee baba kwiye tazana ko nje tizande tere ntamu ngaho yego nda buretse mbanze nshyiraho uko oya banze uko ushaka banze uko ushaka ariko ugire vuba kuko nyirate gusanze ntabwo twamuva mu nzara ngaho ndabwira ntese mwana wa oya tambuka tere intambwe maze mfate umuntu komeza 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 tugende humura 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 cyangwa ngo ndyama mama na tata ntutwambutse uruzi nzakwita cyo nzatunga mbere tugeze hakurya yarwo humura aho urakomeza ya mitwari itaza kugwa mu mazi ndayifite icyakora ukomere kuri rya hembe ry'ububiko aha agashya kera tukambuka nawe ibyo ese ibyo mbimbabaje niba barishwe n'amagara yanjye aye wamfata cyane umuntu watuma ntagashya humura izo ni imvubu ntacyo zidutwara ubutwambutse turi hafi kugera ku mwaro ntubona uyu musozi uri imbere yacu uriya ureba ntabwo ubona uriya musozi ndawureba niwo bita nyarubuye aje se ceceka ibyo si ibyo ndi mu mwana we byose ndabyumva ntacyo numva ntacyo mbona abona ngeze hakurya humura cyangwa imana y'i rwanda nkongera gukandagira ku butaka ariko mbawe ntukihebe basigaho umwana we ngaho uruhuka ubu twambutse nta kundi cyo hinga ino nkwereke tera akaguru hakurya tera umutwe ukomeze n'iyo mitwaro cyo hinga ngende nzirika iki gihe hari ba nyiracyo baragisanga hano nazongera kwambuka uruzi kavuna mwana wanjye ashwita wanike enda mfasha ngaho tera iki giseke n'urwo rwaho bishyira imusozi mpereza hano mwana mpema ihembe ry'ububiko riri hino kutazajya kandi bari ntaryo mwana wanjye ndakubona ashobewe ubuki ashobewe rwose ndagera aho tugenda kubwira tugeze mu kazi ndakubwira uko byagenze ubuki mwana ngo kubikubwira tukiri muri nyina nawe si ubwo kurambwira ko kariya kabuye kabuyenge ni nkabura ko ku byanjye bizaba birangiye ntitwari kumwe twari kumwe kuki ibintu byose twabiretse mu bwo amazi ariko ukomere ku murage shyuhuhu burya koko inzira ntibwira umugenzi niko ndarikoze koko mwana wanjye ihangane ihembe umurage ihangane rwose ntihangane ntihangane iki ngese nari ntihangane ntihangane iyo tugiye mwana wanjye oya birarangiye ibyanjye ndarushotse oya mwana wanjye oya mwana wanjye tusubire muhira ariko ndarushotse rwose ubunyambuye si kamara amahoro yanjye ntayo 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 oya we oya wese gahunga ngo ngutse nkwanze ariko nta kundi nta kundi nabigenda ndabireka mbabarira kavuna rwose we kunsiga muri iri cyanga rwose oya ndarushotse oya ubunyambuye ndekura ndarushotse rwose wacu aho usumbwira njye gusanga ngo basubizeyo nabasubiranye ikingutsi ntayo ntibakire neza ko mbagusubira ariko muri urugendo ariko ngewe ubu tubonaniye nageze mu bigwi byanjye ubu ndagiye oya ubunyambuye pe oya ndagiye ndagiye kavuna mwana wanjye rwose ndekura kubonera icumu ryawe ku ivi rwose ntaho byabaye kirazi iryo rinyazi ry'ihembe rwose byagiye ndireba ariko ngiye kubitangira riranshika ryo kanyama mbura uko mbigenza rwose ndekereye nagira ihangane mwana wanjye ihangane
nagira nti ubusenge nari niyanze mwana wanje nari nanze ko tuzaronka ubunyamuye kugaho garura umutima mwana yasururuka ndakurenganya ndakurenganya rwose data wanyise kavuna niba nteye umuntu wose ubuse koko mbaye iwanje nta kizere nawe usange ufite cyo kubaho kwanjye ariko mawe wanditse nkigendera koko kuba ngo ibi byanjye byarangiye ndagowe pe ndagowe cyakora niba uhisemo gutabara nanjye ntunsiga turajyana urarushoka ndushoke njye naba asigariye iki se kandi ntabwo ngo bagenzi mwe se uwa musore we kubitse umutwe mu maguru ni amahoro amahoro yanjye ni make ndeka wa mugabo we ntirishya ndetse nshaho uboneye kuri umusozi wacu ngo nkurwaneho ko ntawe umenye ubu zirageze ndakiringuriye ni rya nyantango ntiwashobora kurihanura wa mugabo we rwose wa mumpendahendeye agahaguruka tukagenda ko amanywa agiye gukamba tukiri hano kandi tujya kure murabona icyakora kuba nikize mubaza arakubwira niwe uhazi erega wa mugabo wikomereza urugendo twihore tutavaho tugukerereza mwambwiye iyo mujya da kuko burya ngo inshuti iva ku nzira ubona ntitwari gufatanya urugendo turajya gushaka igihugu cyaruta ikindi niba nawe ariyo ujya utubwira dufatanye urugendo igendaga bikira mubwana cyambwe ngiye kugishisha zira nka zanjye n'amafari ateye ubwatsi buruma cyo kuri banjye muhe ibyo kurya birahari da byatabuje se ko natwe ayo mapfa rero twahungaga mudufungure ntimuba mutugiriye neza niyo muhe ari hafi hano dore uvuye muri agashyamba urareba urugo rumwe urwa kamenya inkuru yanjye nkore ntegereje bene data ngo bandongoze izi nkano ndabona batinze cyangwa tuye niba ushaka ubuhake shaho urumva ndakumva databuje twayobora umukecuru imuhira na wowe ukazambera umushumba w'inka zanjye ukazajya wibereye ngiye kubiraro uyu mubwana cyambwe databuja si cyo nshaka ko ari icyaramutse umukecuru wanjye nanjye bugacya kabiri ahubwo murakoze cyane databuja ngaho noneho muyobore arebe ukuntu yahagera atayobye ahasigaye natwe turongore hakiri amafu mukecuru dore uzamuke muri agashyamba ntibahereza urabona urugo rw'umutindi urumva ururenge urwa kabiri ruzitije imyenzi naho aho ni iwanjye ariko saho iri shyamba ni ryeru nta nyamaswa zirimo databuja mukecuru humura humura ntazo iyi nzira ni nyabagendwa nugerayo ubabwire uti umutware kirihahira arantumye ngo nimunyakire mu mfungurire ngo nava ku biraro by'umwana cyambwe ngo niwe uzanyitegekera nuko murakoze databuja murakoze rwose ariko uzamenyera icyo kibondo dore niwe ngira wenyine nta wundi mba nkwambuye utaravuze kandi ngo umurebe uko niwe nsigaranye yeguye utaravuze kandi ngo umuntu uze mu ndaro yo mu gikari aho ugenda cyo ngaho ushaka tambuka wegere umva mukecuru maze kandi abagabo batatu muhura iyo njyo mu nzira ubabwire uti ntimubashe uti ntimubashe aba yagenda muramusanga imbere si byo ndababwira data ngo ngaho ushaka tambuka ntabwo nawe ntabwo nawe nshyirira hejuru ureka nshyirira hejuru maze ngerekereho n'icyo gisa kimwe cyangwa abashaka njya kora ndacurwa nabi umwana wanjye sinzi niba hari amahuriro yanjye nawe humura ningerayo nkabona hari ubuhahiro nzamusaba kuza kugutwara tubaneyo kandi ntugire inkeke ubwo ari uko hejuru uzafatwa neza kugeza igihe azagarukira gusa nanjye mfite inkeke zo kuba ngiye nsize ihembe ryanjye ubu yendeye ngo umuhariya ku cyambu sinari kuzagira imana y'u rwanda nkongera kuribona cyangwa abashaka ngaho zijya imbere mukecuru ngaho genda ngaho zijya imbere zidatanasha yego databuja mawe ngaho urabaho imana niba ishaka tuzongera tubonane ngaho genda ugira amahoro ugende neza rwose mukecuru ngaho uhute ngaho ushaka zijya imbere shaka cyangwa ngaho urumeto ukomeze iyo nzira shaka niyo njyo niga niyo tujya ingo hagarara ushaka hagarara
zikande sinzi cyo sinzi cyo zikande sha menye nzira tari amahoro mba ubuzireba urumva ubuzireba nzitane ndaje ngiye kwituka Kambene chini na hichi na mnyaro jana hichi rwose. Dore, wewe sida tuzo yuko kara? Hawa hichi sekandi. Deka nani mawuru kidi hivyo? Mama sisi nani ni yuko koko? Wewe uchacha? Wewe uchacha? Wewe uchacha? Hanga kapuru, hanga. Niku, wewe uchacha? Wewe uchacha kapuru. Eu quero ter tu. Olha como tu quando gosta. Dá uma olhada na bagunça. Deixa que ele tem tu. Olha, olha. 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 Kanyarwanda n'imfura yanjye. Ah. Wumva ko n'ikintu.
niba atakubeshyera yitwa nti arambengera gye nitwa kavuna rwose ntabwo ndi kenyarwanda rwose mwa babyeyi mwe ni mumbabare gye nitwa kavuna sindi kenyarwanda ahasuzibanye amukire neza sokubye ntabyemeza neza ariko ni mubikubi reka munyu bakubita cyane nyabona nyabona mukubite kone zabo cyakora ndi umunyarwanda ariko sindi kenyarwanda rwose ahubwo rwose ni mumubare nzubiri wacu sinzagaruka nicyo nashakaga ndakibonye wanjye rwose ni kitubwiza ko ari umunyarwanda rwose ntera yakurya kiyenzi ndetse umutware wawe yitwa rwarinda rwa rwabigwi ni umuzigama nimusanga mbeshya mu nyinshi ariko ni mu mboneikiyenzi cyane ariko mwana wanjye rwose mwana wanjye rwose wavugisha ukuri ko kubunza ibinyoma ntacyo bimaze arababeshya arabeshya iwacu ni mu kinyaga cya mpimuranye ibisambo bimeze bitera kuko umuturamenye uvugisha ukuri ari kamanitse rero reka nkubwire njyewe uvugisha ukuri aba bantu tubashyire gatabuca niba uri bubibarize neza iyo bava niyo bajya kareka we ni mu kanyaga iki kigabo mu gikanyaga cyane ni mu mbashe di aka kana reka nze nka wowe nangiye kugira ngo ngarura ziriya ntabwo ndabirije rwose kumutakijisha amaboko byose reka ni ikigango cyangwa birya gatara murakoze ni iki gitero za turi ntango cyakere iki gihe basha niko cyakere iki gihe turi kire tucitse nyamureka ni mutabare nimukireke ni ahari naho kigeze ashaka yakirwa mu nzira nimukireke nimukuru icyo kigabo ahubwo twigendere ducyure umuhigo wacu mwanditse kukiboha tugende urashi mugende mu gisimuka nyamuneka nyamuneka ikivuko nyamuneka ariko kigende byabisumiza abatutizi bo ndabakizwa n'iki reka ntikinge kuri aka gahuru yenda ngize imana nabona inyamaswa ikanyanura ndarembye pe kuva mu gitondo ngenda kugeza igihe bugorobeye koko niba rero ntagira ibikomere n'inyota n'inzara reka numva atagitutiraho ntiyambonyera yewe ntabwo usore ugenda ubundabunda muri iri shyamba urashakira uri aho ni ukubyumva umugabo we niba ndaho simbizi wakomerekezwa n'ikigo nduzi wabaye nyamumubiri wose reka ubu ndebe ukuntu azize urw'abagabo wa mugabo we urahuye murambwira wabaye iki ariko urambariza iki wanditse nk'ipfira urwo mpfuye wa mugabo we uraje kuryama aho ngaho utasinzirira dore ni mu ishyamba ntabwo uhanga n'imbwira icyo wabaye humura ntabwo ndi umubiri niko uraturukanye navuye iwacu ikiyenzi ingana mu bwana cyane ngira ngo nahasanga igihugu cya rutiki iwacu none dore ku rugo basekaho ukagira imana we ese ubundi aha turi ni ku wuhe ubu turi i Nyarubuye kandi rwose humura ntabwo ari kure cyane iwanyu ni ubwo gusa wambutse muhari aho ubundi si kure cyane i Nyarubuye na nkoma ngo wa mugabo we ntumbeshya oya igihe nagendeye ubu ndacyari i Nyarubuye ngira ngo urabeshye nawe iwanyu ntabwo ari ino naturutse iwacu mu gitondo agasusuruko kose none dore ririnze kurenga ubu ntumbeshya ndacyari Nyarubuye koko wese ndi uwino singubesha aha turi ni Nyarubuye ariko se abagome bakugenze gutya nahurira reka wa mugabo yanaziza agatsima kanjye k'impamba nari nitwaje nkura n'ibisumizi birakanyambura niko kungirira nawe bene aka kageni ariko se ubu wenda wari uzi kuri shyamba ntawe urigenda wenyine ngo ariheze wagize amahirwe cyane niyo udahura n'ibyo bisumizi bari gukira inyamaswa ubundi twe turi iyi shyamba ntabwo ubyinjira amatara ajya kwisiga imiti icyo umaze n'ubikira zikamuhunga wa mugabo yereka inyamaswa mbi ni umuntu inyamaswa shyamba yo ntacyo yantwara si ubwo kureba zindi asaza ariko se ubundi kunda kubwira aho nturuka wowe witwa ndi kandi uraturuka he njye nitwa Kanyangore ndi umugaragu wagwiza ubukira umutware wino ubu yarantumye hano mu ishyamba kumushakira umuti w'ingazi zadutswemo na muryamo nyakugira imana se ubu tujyanye ntiwansabira nibura icumbi rya none ejo nkikomereza urugendo rwanjye uwo muranange ngusize hano databuja akabimenya sinamuva imbere ni umuyambuhe cyane kandi akunda bikabije abantu baturutse hakurya ya Muhazi
hari umugabo waho wigeze kumugirira neza cyane nagize imana sakanyakira uwo murarwa se databuza mu muntu mwiza arwo satani mugira n'imana no kuguhaka zaguhaka nabihamye mbona mporaburira abandi baronkeye wa mugabo oya humura wipiheba numva ngo igute yumugishanyera kugiti cyo mu ruho hari mena nawe imana yazakwiwe reka tugende nza n'umuti wanjye nzize hariya tugende gusindagize kugira wakibona uze databuza narakubonye ariko ntabwo nifite ubwoba cyane oya ntabwo ari ubwoba ni ukuremba ihangane ni bugufi ntabwo tugiye kure Umwondori namara gukira uzamunyereke
Yego data buza ndabikora uko bishaka. Murakoze cyane data buje. Eh, nuko sha. Kajyaho. Ubura cyane no kuzamunyereka. Eh, nzamubereka. Sina kokuyesha. Sina kubyo ngo numugira aho uravuge zigorora. Eh? Ayiwe. Niki, turi mukecuru wanjye. Ari he? Mukecuru wawe. Uriri muzi byanse ni mama mbyara. Ariko siko musa koko. Reka nze musuhuze ndaje. Gira vuba ariko. Emawe mwiriwe. Hey, kwa mana y'i Rwanda. Kavuna mwana wanjye. Wowe? Nikiwe mawe. Yoo. Wabaye iki se nyabusa ko nduzi wahindutse urugina rw'amaraso? Ibyanjye byihore nzabigutekereza twitonze. Yewe nyagasani. Wese hano hageze ute? Nari mfite umutima uhagaze ngira ngo cya kigabo cyakuyoboye mu gice cy'ibisambo byene wabo. Burya nakomeje inzira yandangiye. Yeah. Ngeze hano mvuze uko yambwiye bose bantu nkwenene ndashoberwa mwana wa. Ndashoberwa pe. Ariko bakwakiriye neza. Bambajije aho nturutse mbatekereza byose ntacyo mbakinze. Nuko ngize Imana mbona baranyakiriye. Ngibye byanjye. Yewe. Ndumva ari inzozi pe. Reka ntabarwara. Reka ngende barantegereje. Tuzaba tubisubiramo niba ndamutse. Nibyo mwana wa. Byari byose Imana ishimwe. Ngenda batatu bona mararebe. Tuzaba tubivuga ubundi genda. Uriya mukecuru se ko nawe yaje none mwaje gutandukana muti. Tugende ndabigutekereza twicaye hamwe. Kalisa we, ni akazi kanyu. Dore ibyo mwazutse bigiye gukora ishyamba. Bigiye kubiki? Turi databuza ahisemo gusangira na kabona ku mbehe hino. Ni akazi kanyu. Yego we. Kandi mwabantu mwe nababwiye ngo muzankoraho. Muranga murananiwe. Ngiye kubivuga kugira ngo muri databuje ungunda rero. Umva aho biri imbwa rero. Aho ubyihute vuba maze ubiterure atarabigeho maze ubizane tubimenye. Umva ngo arahoje ukada. Nyamara kubiterura se ndababwira ko bitewe n'iki kumugaburira ngo agaruka kubitwara. Ariko ni muri cyumubesha. Naho gutwaye. Ndabaje kugira ngo uvuganye mu maki. Ubu ni mwazukira gikeriko. Nimuvura ubwo kirirwa gusaje gende mu hufi gende muze kubijya nushaka kubivuga yewe ndabivuga kubijya gende yewe ndabivuga ute se nyika ndabivuga yewe ndabivuga iyo ute se nyika nushaka kubivuga ikuti gende ndabivuga ndabaga mu cyatara niko kenyavu niki gi muteye gukora cyo sha data bizane mu mbabarire se nabishaka oya sha oya ngiye kugwe gutinyuka kumena ibiryo ntagiye gufungura kanya mwari kusiga nyubaho kabikabije data buza gose ni nini kafa na maheto gose gose ni karisa na kabarisa abantu se gose data buza mbabura gose sinzongera bagushuka bagushuka iki bahamagara bade hano kaho vuba ega data buza nubundi ndabona muzanzira ibintu rwose binteye akantu bisanzwe oya giye ubwo ndumva rurushisho ute wakaruse nuko yashatse gusangira nawe oya data buza oya ndagira ngo nkwereke rwose ko ntakikubera mu bagaragu banjye ahubwo uri umwana wanjye ndetse ntuzongere kunyita shobuja kubuza yitu mubyeyi ndashimishije rwose ariko rero nzabizira cyangwa bazakuzira mu kino ngaba ndabazanye databuja turakwitabye databuja mbese ko muramu guhinda imishyitsi hariyo ngo bagushutse ngo iki databuja ngaba ndabazanye nirabyivugira batagira ngo ndababeshera ngaho mwicare hafi murambye mbereza ikiboko cyanjye mbaze mbumvishe icyo ndicyo mutwara rwose tubabarire tubabarire babarire n'agasuzuguru kameze gatyo rwose turabibuze ariko turahubwira icyo abiduteye muremera ko niwe mwashutse kanyankore kuza kumena ibiryo by'umutware rwose ntabwo twamushukaga yeah. Twagize ngo uribeshye ujya gufata ifunguro ritari ryawe uko byabaye mbese mwabikora kimwe ubwo se mubona ko ndi igisambo cyangwa ndi igicucu babakubita ibiboko ku munani maze kugasuzugura ugashira umutware rwose mutubarire twibeshye yibeshye mbese ubundi mwabiguye n'iki ko nabwe mu mwehezi mwabibonye mute databuja twakoze icyaha cyo kuguhengereza ntawundi rwose ntabwo ukomeye ubundi twari tubufite rwose mutubabare icyo nacyo ni icyaha ni cyane se gikomeye cyane uhengereza shobuja aho yihereza sha nuko nyine nsanzwe mbaziho abagara ku beza naho ubundi mwagombaga gukubitwa mbese simbizi ariko ubutari muzankira ngaho nimugende mukubita iboko munani buri muntu buri muntu nimwodo yasigaye muzambona mbanduga bishwishe murakoze cyane ngaho nibigende mbega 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 ntagitangaza rwose kanyangure rero yewe unyumve neza kandi wigure n'abandi bagaragu kuva ubu kavuna mugomba kumwubaha mwese nta kibarwa mu bagaragu banjye ahubwo ni umwana urabyumvise ndabyumva databuja uzamwuhaninge azaba yubashye uzamusuzugura kandi n'igihe bazabasuzuguye
urabyumvise ubibwira abagaragu bose ngiye kubivuga ariko kavuna rwose mwana wanjye kucyora witangira iyitama wiyumvira uko Imana yatwibutse kandi uba wibaza iki wajye wishima rwose ugaseka ukaganira n'abandi mwana wawe yabaruzi ibyo databuja amaze kuvuga ntabuvuze amagambo yose ariko wintera imitima ihagaze kandi rwose shobuja yaradutonesheje ntiyakubwira iri kumena inda uyu mubeshyera rwose umuntu wemeye kukubarira n'umubana be rwose nyihora rero ndatuma avuga nabi kandi ntarabyigeze ndatuma yaba yakubwiye kujya kunyagwa se ko aribyo byababaje wagira ngo wabyumvise ngo kuva ubu ndi umugaragu mubi inyuma y'abandi ubu ntiyambuye ngo nashatse kumucisha umutwe da yego kubaba mwana wanjye se ko wari umutoni kuri shobuja akubwiye ko wamucumuye wiki rwose cyo kukunyagisha ngo uri umugaragu mubi sukeka ko dukunzwe kuri uyu murenge abenshi baraduhekenyera amenyo ngo tubarushe ubuhake kandi turi abashage kandi narabikubwira abizi baramaze nibashaka bazahekenye bayamarire mu nda wowe gusa ujye utunganya ibyo ushinzwe kugira ngo umushimishe kandi mbese nta kindi bityo rero ibyo bazamubwira byose bazaba bata inyuma ya Huye kuko nawe ubwe yivugira ku uri umugaragu wiyizera rwose kurusha abandi bazamucayise ibyo byose bamubwira by'amafuti ndakubwira ngo turafitwe gusa nta kindi yarakugabiye arakukebera uko se kandi ikindi ni iki ubwe ku giti cye amaze kunyibwira ko nyuma y'iminsi ibiri n'intanyago nzacibwa umutwe babigira ntese bako ngo n'itegeko ryavuye ibwami ngo ncibwe umutwe mwana we ye baba we ndazerekeza hese noneho mana y'u Rwanda ye ndabigira nte mwana wanjye se nyabusanga wacumuye iki kugeza iyo bigera n'ibwami nyabusa ndabigira nte se kandi nyagasa urwo rwanjye ngo urwo rwanjye nacumuye iki se gino uretse ko navukanye umuruho nta kindi kandi nako nshatse navuga ko rero wunteye umunsi untera ubushyinguro nasigiwe na sogokuru nako reka tubyihorere nyabusa nk'ibyo rwose ubigarura iki nawe byihorere gusa ibyo ko byashize rwose wagiye ubyibagirwa mwana we umutima wanjye ufite intege nkeya bampaye iminsi ibiri ngo yashira akavuna agacibwa umutwe nta kundi
Semhongire ko kumayo ambiye rwose bumpongire. Arahongira hese nyabusa. Ikimbabaje gusa no kuzasigara wangara utagira kivurira. Nako nawe ntoriho. Ngese ndiho wowe sro urabusigaye uraburiho se. Baraguca umutwe se nange sinkabeho. Ariko se shobuje uwo nguwo yakubwiye ko acumuye ikibi rwose bwami. Cyangwa ngo urye tegeko ryatanze uryari. Ntabwo nashoboye kumubaza nyukaga inabi cyane. Uretse kwambuye ngo ubwami batumye ngo rero umugaragu urusha abandi make kuri kandi ufite inenge ku gutwi kw'iburyo ngo mubwire ko ahawe iminsi ibiri yo gukiza igihugu yabishobora akagororerwa byamunani n'agacika umutwe. Ntiwamubaza icyo uzakirisha icyo gihugu se w'akanyarwawe cyangwa icyo uzaba ugikiza. Yambwiye ngo bapfumba baraguye ko uwo mugaragu yarwiza ubukire uruzi igihugu igihe yambukaga icyambu agati bizira aho yambukiye. Igihe rero nahise ntekereza rya hembe ryaducikaga rikagwa mu ruzi. Niryo koko nta kindi. Ndarikoze urapfuye mwana wanjye nta kundi. Ndabigira ntese nyabusa. Ndihekuye. Ariko harya nta wundi mugaragu wamenye ufite indege cyangwa usadutse ugutwi. Iyo yahaba ntabwo yaba ari mu bagaragu ba databuja kuko n'igihe ubifite byombi byenyine. Ariko umutindi wo mupfumu udahusha kanyagwa n'uwaheye. Yewe wabimubwiye naramumenye. Aramumenye kandi si ukurusha abandi mpinga. Ahubwo nigeze kuganira n'umuhungu we mutekereza iby'iryo hembe kandi uwo muhungu niwe umpigisha imbwa n'abahigi ngo murushe ubutoni. Yego nyabusa niwe wagiye kubwira nyabura nyina ibyo azabeshya ngo ukunde wicwe. Se warumubwiraga iki nyabusa kandi sokuru yari yarabikubujije? Ni ukurira ngo kugira ngo igihugu gikiri uwo muze ni uko nazana amagi abiri y'inkuru akura n'akabuye k'akabuyenge kavuye mu nyanja ngo ariyo mu kindi gihugu. Kandi sokuru nyabusa yari yaravuze ko ariho katorotse. Cyakora uwo muhungu we ntabwo namubwiye icyari muri iryo hembe. Ahubwo icyatumye nyina biragura ni uko yari azi neza ko bidashobora kuboneka bitatuhije. Ese nyabusa wareke tukareba ibyo duhungira batarakwica bukanyaguwe batarakatwa igihanga. Oya ntaho twabona duhungira kuko u Rwanda ni urw'umwami. Ntaho twahungira. Nyamara atakambira shobuja wenda yagira uko akugenza akagukiza ubwo burakari bwa nyir'ubutaka. Harya ngo iryo hembe niryo ryazanye ibinyoro muri uru Rwanda rwose? Databuja se namutakambira akabyumva kandi nabwo niyo yabyumva ntiyavuguruza umwami nyir'u Rwanda. Ceceka dore kanyankoraje tatwumva wasanga n'abatuvugira ibyo tutavuze. Numise buradaburahe rero waje kwitaba databuja n'igihe yagutumiye. Ushaka kumwitaba? Rwose ndarengana sinigeze nanga kwitaba databuja ntawigeze ambwira. Mwana wa mama rero ntacyo dupfa. Twabanye nabi reka nkubwire akabanga. Dore ubu noneho hahamaze gutanga itegeko ngo wowe urarura imbohe ejo kare bakujyane ubwami wicwe. Yewe baba we ko bya data na mama wantetuye rwose kavuna mwana wanjye urabeho nyabusa igendere. Nimucecekere dore twabuze akombye kuyizira atamenye ko hari icyo nababwiye ko nk'uwo mukecuru ihanagura atakomeje icyakurizaga niko kabura sha karame data nagutumyeho kangahe ntunyitabe. Databuja murabizi ko ndashobora kwanga kubitaba ntawigeze ambwira uretse kanyankuru uyu nguyu niwe ubimbwiye none ntawamubwiye rwose kubwira se yaje ugahaguruka vuba tugende dore byakomeye sigusezeye kuri njye kuko ntabwo uzagaruka ukundi mwese ntimuzi uburyo mwakomeye igihugu reka turarengana none nanjye mukamugiye kuwusiga mu mazi abira mawe rwose uraza hose ngusize nkwanze nawe ntuyanze igendere ntarakurayo mara yashaka urandeba se nkuvugirire ntacyo ushoboye kuwukorera rwose kanyamu karame databuja ngaho mushoboye tugende tugende sha nabona databuja muca inkoni izamba rwose ni mumwica urubazo nyakubyara nimwe mwizize murabizi umuhungu wawe sinamwangaga gendera nyabu ntacyo nahindura kuko ari itegeko ryavuye ubwami ko agomba kurara ku ngoyi ahubwo nawe urebe iyo ujya ubundi nawe ntabwo usiga murajyana ndasigara nkuri nanjye ntayo nshaka nibyo rero kavuna aragiye agiye gucika umutwe kandi nanjye ntawe usigaye birarangiye cyane ko nta kabuza nanjye ngomba kwiyahura muri muhasi niyo bansigaza ntacyo nakwimarira mbuze kavuna wanjye
byanze bikunze ngomba kurushoka. Nuko rero ngo kumwe namenye hakamwe n'amazi wabona narwo rwanze kundengera. Nizeye ko batankurikiye we ariko se ninsanga bamujyanye nzira iki twame ndayibwirwa n'ikinyagasane ngomba kurikira yewe wa mama w'i Rwanda we umenya bagiye ndumva hatuje nta gukoma ariko ni mu gihe ntibura acyaga yewe umenya aho ugiye gutandukana uvuga umunyoni uravuze ariko se wa ndabasanga ariko bari bavuze ko bagenda mu nkoko za mbere. Yewe ariko amarembo aracyugariye umenya bataragenda yewe mu rwagaze inyuma y'imyugariye agiwe urankanze ni njye waramutseho kanyanko waramutse nawe ntamiramukire warahiye ko ndi kimwe cyagutonzira narahindukiye zirara ariko se kavuna uwo ngo waracyarima ku kanyabusa yewe sinakobeshe yaraye kungwe niba yaramutse simbizi ubizi shenge ubwo bataramujyana Imana ishimwe wenda no kuramuka yaramutse sanamubona ngo tuvugane hano ibura bwa nyuma musezereho reka da ibyo wabyibiriza databuja sinakubesha cyakwiye birakomeye sinzi ko kwemerera yabyutse se nibura ngo mfite kuruta numve ubu yabyutse ubwo yararanye urugendo mbese amahirwe ahubwo ngo waraje nta kumubaza wowe tambuka uvu nyuma y'irembo wigira uko burabizi ntabwo nabi ngo nakwemerera yewe ko yigendesha wakanyagowe iho tumutegere hariya yakubonye mbere mwaramutse databuja mwiza waramutse nawe nagutanze mbere umwako databuja nuko warushye nta kibasigaza naho ubundi ubwoko bwacu ntibwabigiraga nawe turaje ngo mujyane igendere ntabajyana nawe nitugukenera tuzagutumaho bamutwaye ngira imbabazi rwose ureke ngusabe ikintu kimwe gusa mbabare rwose ureke nongere mvugane n'umwana wanjye bwa nyuma maze musezereho agende urashaka kwitera agahinda gusa uze ntagomba wahiritira ku ngoyi ni intere niyo mwabona sinzi ko ari bubashe kukumva cyangwa ngo bashobore kukuvugisha databuja ntacyo bitwaye nibura ndabashize agahinda aha nakubwire ngaho genda umuborogo ni wose nyagasani yanegekaye ushaka jyamo kareme databuja wambaye nashonje bwira abahungu barinzi iyo mbohe bareke nyina yisigira ibihe yego databuja murakoze mutware mwiza murakoze aho tambuka umurebe kavuna mwana wanjye washize nyabusa ndi nyoko tega amatwi ngo uhumurize uranyumva uranyumva kavuna ndi nyoko nyabusa se ni wowe ni njyewe nyabusa sigaho ceceka urantera ubwoba reka nkubwire inkuru nziza mpuzamahanga nubwo nta kintu kimariye rwose ariko wanditse ntugumye rwose kunshinyagurira we wanyabusa nyumva yewe uranyumva yewe ndakumva we ariko mawe ko kuranshinyagurira kumbura nyabusa sinabigira yewe ni rya hembe imana iba ishatu wandata wakira nyabusa kunshinyagurira ihangane kunshinyagurira sinjye kize rwose urangire inda rifite humura rwose sinkushinyagurira sigaho ryihorere we ngiri yewe akabona ndapfuye yewe ihangane nyabuta uranyumva se humura riracyapfundike rwose ko ryari rimeze kera nityo rwose mba nkwambuye nageze hino nkureho ndebe ko nakoye ntibavuye oya uriye ubusa we waruhiye ubusa ntapfuye we kandi twabikoreye agatuza agatagaranye ndapfuye we ndapfuye we agatuza katagaranye ihangane ahubwo sinzi ko turi bubashe kurifundura dore n'ubujeni n'ishumbu rwose biracyadadite ntawe ari pfundura ku baryo niryo ndabyemeye ariko se yaba rya
Ibyo rero yabonetse bena nabyo tuzagira amahirwe bicike abandeba
Ni mbore rero naje none ngira icyo mbisabira. Turakumva data buja mwiza. Mubyeyi data buja se uradusaba iki koko tukurushaho kagira imana. Kirahari. Ni mwana ari kumukimba gusa. Data buja se rwose uretse cyo tudafite urabona twakwimike rwose. Ndabasaba ngo mubwiye aho mwakugira ihembe. Rwose kandi mubare mubwize ukuri ndabinginze. Mubwire rwose kumura bwisi mufite ubwo. Ntabwo rwose, nimuhumure rwose, nimubwize ukuri. Databuja rwose mbabajwe nuko nsabye icyo ndashobora kugwa kandi ngifite. Oya, singize kuri imbi. Kugira ngo icyo ryamarira. Ariko ngusabye kumbwira aho rivanye gusa. Databuja rwose mubyeyi. Umbabarire kugushimuza asagasuzuguro. Ariko se kujya ushaka kumenya ibyo byose urabishakira iki koko databuja. Ni urwacuga mwana wanjye. No kuri bona wenda umenya bigiye kuduhagama. Oya, ni muhumure rwose mwibisha. Impamvu ndabibabwiye nari maze kumbwira aho mwari kuye. Niwe mpinda kandi mumbwize ukuri. Yewe. Muhumure rwose. Siboroze kwagirira nabi kandi murabizi. Ndatabuja rwose. Kutabikubwira birambabaje kandi no kubikubwira birankomereye. Biragoye nyagasani. Nyamara rero, kubindwa nabyo byarushaho kukugirira akamaro. Kuruta ndetse kuritunga. Yego ndabyumva. Ariko nkagira ubwoba ko kumena ibanga navyo byambere ibamba nayo bazo umbwira utankinze rwose icyo ushakira kubimenya databuja ari nubwo nasanga rwe ngomba kurimenera umva akavuga kugiye ntacyo ngukize ndakumva databuja ibihembe ni rya nyiri ubutaka n'iryo rwose ryatakaye yabyukurikiye umuhigo n'ushaka kubyemera singubeye riba yaryo ryeze kandi narirazwe na sogokuru birashoboka ko yari kuraze yego ariko yemera ko ibyo mvugira navyo ari ukuri turukunta ariryo ngaho bimbwira neza databuja. Buryo ubwo wambwiraga izina rya Soma burakindi. Naracishije ndibika ku mutima. Nkwituri neza so yangiriye. Ati se databuja. Uwo munsi twari twaje kurikira umuhigo. Nuko abantu biwanyuranye bikuru tuyu mwami. Ariko twanyereka aho bayihishe. Ninda ko ndetse umunyaruka w'umwami yishwe n'intare. Nuko iryo hembe rirazimira. Uwo ari turi ntiyamenyekanye. Ubwo gahara ushatse kuvuga ko nabyo byaba impamvu yo kumbambira umwana ngo niwe aryivye ye. Yo kumubamba ahubwo bibaye impamvu yo kumukiza iri hembe umwami aribonye ndakumenyesha ko ashobora gutanga ibyo yafite byose ariko rikamugarukira. Ubu twese ari twibwe ari abatware tuhagaritse imitima kubera ryo ntibateye inkeke se no kuvuga ko mwari muri fite uruhare mwese. Oya, ariko rero nibyo rifite imitsindo yadutsindiraga ababisha kandi nabyo byatumaga iyo yajyaga guhiga acyura umuhigo kuva icyo gihe ntarajya guhiga ngo yice na rimwe uretse nyine ko bishoboka bimutwerera. Ntagushidikanya rero ko ari nayo mpamvu yo duteye buri gihe tuneshwa byanze bikunze. Basi iri hembe ryoroshye. Yewe, ubwo birakomeye. Dore n'ibyo rwose ntagushidikanya. Ariko rero, igihe hari n'ikindi ntasobanukiwe. Ni iki se kandi databuja? Kirahari rwose. Abapfumu b'umwami bari bavuze ko rizatendera rikaboneka yego. Ariko bari bavuze ko rizagarwa n'umwana w'umwami utazwi. Aho rero njye kuri njye ni urujijo. Umwana w'umwami utazwi se n'umwana umeze ute? Ngo umwana azaba yaravutse ku mugore w'ikinege. Ngo kandi n'uwo mwana azaba yaravukanye n'abandi ariko ari we wenyine warokotse. Ngo umwami yamubyaranye n'umutindikazi yasanze mu rugo wenyine umugabo yaragiye kwitabara. Ngo umugore w'ikinege wabo ngo kandi umugabo yari yaragiye kwitabara. Noneho rero ntabwo ari byo kuko njyewe ntabwo ndi umwana w'umwami. Rekerera aho umwana wanjye wabyihoreye. Muramenye ariko iryo banga rikomeye rizwi n'abiru gusa. Muramenye nyaboneka muramenye muramenye. Ngaho reka nze ujye hanze ndaje gato. Gikoze ma. Ngiye kubimubwira. Umenye Renzo ko kuri yatubwiye tuzamenera rya banga. Ahubwo hari n'irindi kazi nanjye ngomba kubabwira umwana wa. Ariko rero. Ceceka araje. Kabona we. Karame databuja. Ugera ugiye igihe cyatuma agashaka kubimenya. Ugiye uzanyuriye. Mayise umwana w'umwami asabe wowe. Reka da! Ndarengana. Nakubwiye ko data yitwa Mburakindi wakajije kandi sinakubeshyaga. Cyakora cyo ntacyo wampishe nanjye sinaguhisha. Irihembe kuba ryo niryo kuko sogokuru yabimbwiye. Gusa icyatumye mbanza guceceka ni uko yambwiye ko iryo banga nzarimenera umuntu uzamenya irihembe bwa mbere akanambwira nyiraryo. Cyakora yarambwiye ati irihembe nitakwica rizagukiza. Nyamara byabaye indagungura atinda ntihera. Dore ni wowe mwana w'umwami bavuze. Ugeze ngo iki?
Ni mureko mu mugenzo. Ugize ngo iki? Kandi hari mu mpeshe. Umugabo wanje mabura kindi yaragiye ku rugamba. Umwamanyiri wacu ari kumwe n'abahigi benshi. Maze bageze wacu hagwe imvura y'insindagira bigega. Nuko abahetsi bari bamuhetse baramwururutsa. Baza kumwugamisha aho ngaho muri ako karuri kacu. Nukuri Simba beshya rwose. Uwo munsi nibwo nasamye inda yakavuna uyu nguyu dore. Oya rwose tubwize ukuri witubeshya. Kuko umwami we yari yavuze ko uwo mugore yamusigiye ikimenyetso. Ndakubeshyera iki se wakagira Imana we. Ntureba do. Dore risaro kumwe kwanjye do. Ndaribona. Natemera ko ari ryo yampaye nzacibwa umutwe mba nambuye data. Mayo ko wakundaga gucisha amakino ntutewe n'abahehe. Uko ushaka kunshije umutwe kuko ngo nise umwana w'umwami kavu nyamara nibyo kuko n'umwami ubwo yari yavuze ko umugore amwugamishije yamusigiye agasaro k'igisasuro ahubwo icyatumye batanabikeka nuko umwami yahavuye umugabo wanjye akaza muri iyo minsi nta wundi wigeze amenya iryo banga rwose habe n'umwe ntiburi ikinege niwe nta gushidikanya ubuze ko kavuna n'umwana w'umwami murabeshya rwose murambeshye nimuhaguruke tujye rwose kwiyerekana ndebe ko nakiri umuruho tugende vuba tugende turabona rero nyamara ibyo byishimo nubwo bifite ntushobora kwihutira kujyayo kwiyerekana kuko bavuze ko umunsi uzakandagira ibintu bizacika ngaho rero ni ko kuvuga umwami azatanga kandi nta wundi mwami uzongera kwimirwanda ibyo se byavuzwe nande kandi nuko nkubwiye rero hasigaye ndeka ntaza kuvugana kari murori none se bigende bite umwana wanjye ntugahubuke ibyo ni ibyo kwitonderwa ubwo ngubwo nk'uko babikubwiye ngo witonze akameshaje ntihahandiye rusigeho ruzarengera niba tanshyira igorora nzajyaho maze nzarebe aha ariko kavuna mbere mwana we witonda mwana we cyakora nungutse inama dore ubu usigaye hano ngiye ngiye ubwami kuvuga ko ibintu byifashe ingaruka zawe ubwira icyo bavuze wenda bazashaka insinzi y'ibyo nawe uzashobore kuhagenda cyangwa kuhatura ntacyo bitwaye upfa kutansa ibihembe byanjye ahahumura rwose sikindi kwaka nikusema iyi nama agiye nduva ibintu binkomereye inama y'ibyerekeye igise kandi inama y'ibyerekeye ihembe ry'umwami nyir'u Rwanda ariko se kuko nibyo kurinda umwana w'umwami rwose humura mwana wanjye si inkubeshya mba nkwambuye niko byagenze rwose nuko yaba ariko bwiza ubukire yaraje ngo mbwire icyo bamubwiye gusa nicyo nifuza uribwira se ko hari icyo ushobora kurenza ku ndaga umwana wa ubwo nuko bimeze ntugomba kuhakandagira nta kundi ngo ntugomba no kuvugana nawe kirazira ntibazanye rero kuko nzi ko ibyo nzasaba ntazabihabwa sinzi ko niyo nsinzi bazayiboneye yabona wa mwana we n'akatazaza uzakazana urashaka kuvuga ko ushaka kugereka n'umwami wajya hararumbuwe ko ntazi uko uzamera wa mwana we wabagite aha yego baba kandi kavuna mwana wanjye ndakureba ukanshisha nabonye wakura ariko sinzi kuzisazira ingabo zose ni iki dore ngo iyo nyiri umuringa yaje utega ukuboko umwana wanjye wihangisha umwami si imana kuki se niba rero wambyaye ntagomba gukandagira ibi ubona ko yambyaranye n'umutindikazi reka ceceka wa mwana hatagira n'ukumva rwose ujya wincecekesha ntawe utinya inkuba ari munsi y'ijuru nakureka nicecekere icyo nzamusaba uzaba ucyumva dore ngo warwize ubukira araje reka twumve icyo bamubwiye mwiriweho mwiriwe mwiriwe yego mwigire hino rero mbabwire inkuru mbazaniye nyamunira birabera amahire igihe mpagaritse umutima mfite amatsiko yo kumenya icyo umwami yategetse nta kindi gitonde ariko iyo dore barakubwira ngaho se rimuce bugufi iraba ari nziza gusa ba aravunye ngo umwana we ahubwo rero ngo ntakuzi ntumuzi ngo ariko aragutekereza ibyo ni byo bishingura kubona ndinda kuri umukorero kandi nitunga nabyaye n'umugabo ngo ni uko navutse ku mutindikazi niba ntekereza se yakoze iki banza se nyine nyine barantumye ngo aguhaye amashyaka atatu kandi agutuje iwanyu ngo ukigeze na nyawera arabikugabiye
nuko shenge arakoze genda umuguru utikavuna raho kandi azaza utabiza utamwiteguye ariko azahakandagira muri mukino akamasa kazaca inka kazivukamo wanditswe na Mukahigiro Prepetua mwumvisemo Kavuna ari uw'Imana Yohani Petero nyirandiro nyina wa Kavuna ni Mukandengwa Tanaziya Sebagabo sekuru wa Kavuna ni Mukesha watwari Dismas Kirihahira ni Sebanana Andreya Rwizibukira umutware w'Inyarubuye na Nkomangwa ni Ndamyabera Andreya Kanyankore umugaragu wa Rwizibukira ni Baganizi Elifaz Kalisa Kabalisa ni abagaragu ba Rwizibukira rwa Mbishibishi uwafasha amajwi ni Nyabyenda Narcisse umutoza ni Sebanana Andreya.